abangaba n'abahanga mu mirwanire. Ibyo bakora babyize neza, baritoje kurashisha imbunda ziremereye intoya ndetse no kuresha amaboko ku rugamba. Nta na rimwe bigira batinya intambara, bazi neza ko kurinda igihugu bisaba igiciro gikomeye. Niyo mpamvu nabo biyemeje kwitangira igihugu imbere ya chef d'etat major mu ngabo z'u Rwanda, Mubaraka Muganga Afande. Bagaragaje ubushobozi bafite bwo guhangana na adui umwanzi RDF, igisirikare cy'ikinyamwuga ku isi gitinyitse ku rwego mpuzamahanga. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iti tuzatera u Rwanda maze turutsinde. Bakoresha umushyo bakarwana n'umwanzi, bazi kugenda badasobanya, n'ingabo zabyitoje neza cyane. Uzibona ahita avuga ati abangaba bazi ibyo bakora. Bagaragaje ubuhanga bwose bavanye mu masomo bahawe, ubumenyi bavanyemo ndetse n'uburyo bashobora kuwukoresha kugira ngo barengere igihugu igihe cyaba kibasiriwe n'umwanzi RDF. None RDF ikora imyitozo ite? Iyi myitozo bakoze ifasha iki ku rugamba? Ngo ayikaze ngo byose tumenye muri aka kanya, bayikoze ryari uraza kubimenya. Ngo ayikaze nongenda umuhungu wa Kamanzi nk'ibisanzwe. Ngo ayikaze rero wakanze subscribe kubwo ibyo tujya tubana munsi ku wundi. Twinjire muri iyi page. Abasirikare mu ngabo z'u Rwanda RDF, Rwanda Defense Forces, bagaragaje ubuhanga bafite, imyitozo karabutaka batojwe, bagaragaje ko bashobora kumasha ku rugamba n'ibindi. Igisirikare cy'u Rwanda cyinjije mu ngabo abasirikare bashya bari bamaze amezi 7 mu myitozo mu ishuri rya Nasho mu karere ka Kirehe. Abasore n'inkumi basoje amasomo yabo nyuma yo kwerekana ko bafite ubushobozi bwo kubungabunga usigire bw'igihugu bakoresheje intwaro n'imbaraga z'umubiri wabo. Umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda Lieutenant General Mubaraka Muganga ni wabinjije mu gisirikare hagarariye Perezida Paul Kagame umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Mu ijambo rye Lieutenant General Mubaraka Muganga yashimiye abasirikare binjiye mu ngabo, abasaba gukoresha ubumenyi bahawe mu kurengera igihugu cyabo. Ati mu izina ry'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF muri rusange, ndabashimiye kubwiye intambwe muteye. Ubumenyi mwahawe buzafasha gukora inshingano za RDF kandi buzatuma mukomeza kurangwa n'ikinyabupfura. Turabashimiye kubwo guhitamo kwinjira muri RDF kugira ngo murinde igihugu cyanyu. Ubyumvishe neza, inshingano imwe rukumbi bikomeye kurenza izindi z'uwinjira mu gisirikare cy'u Rwanda cyangwa se mu gisirikare cy'igihugu ni ukurinda ubusugire bw'igihugu, umutekano w'abaturage n'ibintu byabo, ubwo ni umutungo wabo. Ku buryo nyine buri mwanya wose ubutuje kandi utekanye, buri hantu hose hari amahoro n'umutekano. RDF irihaye cyane ku isi, ni igisirikare cy'ikinyamwuga ku rwego rudasanzwe. Byakugora cyane kubona mu bindi bihugu ukwiganza kw'igitsina gore mu gisirikare, kandi nabo bagakora nk'ibyo basaza babo bakora. Aba baratozwa bakeza ku rwego rumwe, si benshi bashobora iyo mibereho. Ariko kandi u Rwanda rufite imyitozo ikomeye cyane mu gisirikare ku buryo kuri ubu utagitoza ingabo z'u Rwanda gusa, ahubwo n'abandi basirikare mu bindi bihugu bajya batumira ingabo z'u Rwanda kujya kubafasha gutanga ubumenyi, bakaba mu mwitozo ukomeye kugira ngo bazabashe guhangana n'ibibazo by'umutekano muke wabo Mozambique na Central Africa. Mu bitabiriye uyu muhango bahaye ijisho cyangwa se bitegereje neza uburyo abasirikare bitoje kurasa, barashishiriza amashini gane, bagaragaza ubuhanga bafite mu kurasa kuri target cyangwa se kumasha neza neza. Banagaragaje kandi uburyo bashobora kurasa bari mu ntera ndende umwanzi bahanganye. Bagaragaje uburyo bashobora gukoresha imibiri yabo mu guhangana n'umwanzi, gukoresha imbaraga z'umubiri. Banagaragaje kandi uburyo bashobora kunyura mu mazi mu gihe cyose baba bari ku rugamba, ko amazi atababera inzira itanyurwamo kubwo bayacamo niyo nta bwato baba bafite. Kandi banagaragaje uburyo bashobora gukoresha ubwato bw'intambara mu gihe cyose byaba bibaye ngombwa. Abo ni abasirikare ba RDF binjiye mu gisirikare bari mu mazi n'imbunda ryabo kandi bameze nk'aba sniper.
Special Force kurusha kwitiranya n'igishinga kibyatsi barabyitoje rero umwanzi kumujijisha ntamenye umwanzi ntamenye byabaye akagira ngo nirebe ni mu mazi hagati nyamara umusirikare ugomba kurinda igihugu wamwiteguye neza cyane n'ubuhanga n'umenye ukomeye bavana ku rugamba bivuga ko mu myitozo ingabo z'u Rwanda zihabwa abarimo cyane cyane gukunda igisirikare gukundisha umurimo ugiye gukora ikindi kandi watozwa discipline urwego rukomeye ku buryo bagomba kurangwa na discipline ari nabyo singiro ikomeye cyane y'ibindi bikorwa byose bagomba gukorera mu gisirikare ngo idafite discipline yaba sikinyabupfura byagorana cyane kugira no kuyindi intego ikindi kandi ngo bigishwa ni ukunda igihugu no kukitangira kuryo bazi neza yuko igihugu ari bwo buzima bityo bakarwana cyangwa se bakiga ibyangombwa byose byo gisirikare kumenya kurashisha imbunda ntoya inini koresha umubiri bazi neza ko impamvu ari mwe rukumbi ariko ndi igihugu cyabo niba bagomba kuba bagikunze ikintu kumenya neza yuko isana isaha umwanzi yatera igihugu bagomba kuba biteguye ntagutindiganya nagutinya imbeho nagutinya imvura nagutinya izuba igihe bakene bagomba kuboneka birumvikana mu kugaragaza imbaraga bafite mu kurasa cyangwa se ubumenyi bwabo bagaragazaga umugambi mukuru w'ingabo z'u Rwanda National Baraka Muganga kuko bikwiriye kwinjira mu gisirikare cy'u Rwanda kuko ibyisirikare cy'u Rwanda gisaba byujuje uyu numwe igihe byagaragaraga atewe n'umwanzi agahita akoresha imbaraga z'umubiri akamwambura imbunda bikagaragara yuko uwo mwanzi yaba atakimushoboye singombwa kuba afite ibikoresho bya gisirikare ahubwo umubiri w'ubwawo ni igikoresho cya gisirikare ushobora kumuzana ibindi bikoresho bya gisirikare birimo n'imbunda ku buryo umwanzi atabasha kumukoma mu nkokora ngo ye kugera ku nshingano ze gisirikare cy'u Rwanda ni kimwe mu bisirikare bikomeye cyane dufite ku mugabane wa Afurika hajyageragezwa gushyirwa ku rutonde rw'ibisirikare bikomeye cyane muri kano karere ndetse no ku isi muri rusange ariko u Rwanda ntabwo rukunze gushyirwa kuri urwo rutonde impamvu ni imwe rukumbi ntabwo hazwi umubare wa nyawo w'abasirikare b'u Rwanda uri ku karubanda iryo ni ibanga rya gisirikare ntabwo ujya hanze ikindi ntabwo hazwi ibikoresho RDF itunze byose ngo bimenyekane bituma bashyira ku rutonde iki gisirikare nubwo ibyo bitazwi ariko si kubita bidahari ibikoresho bidahari gisirikare cy'u Rwanda kitabifite birahari ariko babigira ibanga nyine impamvu ni imwe rukumbi ushaka gukomeza kuba igihangage winda kugaragaza ibyo utunze abize biriya bati Hezekiya yari umwami wagaragaje ubutunzi bwe n'ubiko bwe bwa gisirikare abayishyize mu maboko y'abanzi be bamaze kumenya imbaraga ze afite imbaraga bajya gutegura imbaraga zirenze izo afite baza kumwambura byose abijyana mu bunyage rero ntabwo uyu munsi wakora ikosa ryo kugaragaza ibikoresho byawe bikorwa n'abantu bakeya nabo kandi ngo rwo babeshya ibyo batangaje ati byo gusaba afite bityo rero ngo u Rwanda rwe rwirinze kubeshya ndetse no kwishyira hanze niyo mpamvu ibyarwo bitazwi ariko ku bikorwa rurazwi neza n'abandi bitwa ko afite ibikoresho byinshi n'igisigare gikomeye bararwubaha cyane rwatanze umutekano muri Mozambique i Cabo Delgado rwatanze umutekano Bangui muri Central Africa Darfur na polisi y'u Rwanda hagaragaye neza n'ahandi henshi no hirya no hino no muri kano karere bitewe n'abanzi b'igihugu baba bahari nka FDLR u Rwanda ngo rudakomeye intambara nta yazaceceka muri kino gihugu ariko nta n'uwatinyuka ngo kwinjira mu gihugu ngo aze kurasa kuko azi neza ko atahamara iminota James Kabari bati isaha imwe gusa bihagije kugira ngo tube twarangije ikibazo neza ku isuku twavanyeho umwanzi tukamuhaye ibimukwiriye ikivu twakizuza tukagenda mu mazi tukagenda twitwikiriye umwanzi tukamuzenguruka aho yabaturutse hose mu gihe yaturutse nko muri Congo aho basanzwe babarizwa twagenda tumeze nk'amarebe ubundi tugahita dukoresha ibikoresho bya gisirikare tukibira hasi bagahita batubura abakomanda bacu babishoboye Mbaraka Muganga ati umunsi bazashaka kudutera ntabwo twanzibira ko abaduha ariko kandi bazareke tujye basanga iyo bari bafite ubutaka bunini bwo kurwaniraho naho twebwe ngo dufite ni hatoya twaba tugiye gukora ibikorwa bibi cyane ariko kandi niba duhamagara tuzitaba ibiraka byabona ngo tubyanze
tukagenda ku butaka tukabazenguruka tutonze imirongo n'imbunda zacu imbere, maze haduhi tukamugotera hagati tukamurasa. Ubundi kandi akaba ari ukwitegura kurasa aduhi umwanzi agashyirwa ku butaka. Ubugira ibya RDF ubona igisigaye kimeze gite gikomeye, niko ntekereje kari kusubije. Ndagushimiye cyane kandi kwifurize akazi keza abasirikare binjiye mu ngabo z'igihugu, muzagakore neza, mwese ishema igihugu cyanyu aho muzamurimo ubutumwa. Ni umuhungu wa Kamanzi.